Muraza kwica. Nta kibazo, we ntari. Simwe munyite. Nta kibazo. Simwe munyite. We ni twebwe. Sawa, mwe muraza kumbona. Ngo ni ndayifite, ngi ndayifite. Ngo ntabwo nizafata. Simurebe ibintu mukoze, simurebe ibintu mukoze. Urabona ukuntu kiriya gihugu tukizita kuba iriya gahunda imeze nk'aho indi nk'ejo bundi. Genda kumanina. Gusa ukajya muri kuri kumva. Ese gute inkoni yari wari ufite, gute ufata ugata igikoresho wawe? Ukajya uzi ko nta bushuti bwamaze kukuba. Njye ndi inshuti nawe se ku mwanya uretse ejo bundi, none njye nzagukuramo n'ibyo. Nta kibazo, sawa sawa. Nutaha amanyobwa sinzakora. Nawe nunkuramo rimwe nzagukuramo atanu, nzabiyicira utwica. Se uri uwuhe, uretse ko turi wowe? Dubai. Genda kumanina. Ako reka nkubaze ikintu kimwe, duce hano. Oya, reka ducana umwana. Oya, ahangaha wasanga kari akagabo. Hano areba hano ukuntu hameze neza, kubera ko harimo n'amaguni, wasanga ariho karyama. Ariko ningafata kari akagabo ni njyange ndakica. None uyu munsi inkoni nazanye. Ariko noneho ejo kari kakwishe. Ejo se aranyishe mwana. Ejo karyasi naramuvutiye numva birandyoheye, noneho uyu munsi we agize ibyago twahura nta nkoni afite nahita mwica. Noneho sha uretse mbe niyicariye hano, ndabizi aha ntiyahansanga. Ako sha karyasi, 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 we ko nakumenye igihe wankubitiye n'igice, ubu ngubu kuva ejo ntabwo aguhuragira, sinongera gushyira hasi inkoni zanjye. Ako ngize, reka manze nkubaze basi, wakijijishije ugashyira inkoni hasi nkagukubitaho nanjye rimwe ya. Ako si nibanza ngo ubundi biratangiye, byarangiye ute? Biratangiye, namuzanye ngo tumugire inama yo numvaga nandi mubwire kuri ririya deal twabanje, nabanje kugukindura, none ndakurushije. Ukindura nte? Ngizo international nongera kunkubita nzaguhoma. Biratangiye, we kutavuga mwana, ubishyiremo cyangwa ntabwo ubishaka? Ushaka kunshyiramo? Dushaka kugushyiramo. Ushaka kunshyiramo? Ushaka kugushyiramo. Ushaka kunshyiramo? Ushaka kugushyiramo. Numva ntibazaze kukumbaza. Hanyuma wowe nanjye nupfa ntibazaze kukumbaza. Ni nk'uko karyasi yambwira ngazanye. Ariko se reka manze nkubaze, urarinda uvuga ngo wari umiteye, njye inkoni nagukubise uryamye uraziba. Oya, ariko nawe wankubise mwana, yakukubise no kwirukankana no kamera nakurengeje n'umuriro. Okay, sawa, reka dukumvikane. Njye nta nkoni nzajya nkoresha, nzajya nkoresha ingumi. Nta kibazo, jewe nta nkoni nzajya nkoresha, ariko Akuza wigenda. Nzajya nkukindu, ntayo nzajya ngenda. We nta kibazo, inkoni kuyigendana uzayihorere. Niteguye gupfa. Akira, niteguye gupfa. Sawa, ubwo game ibaye abangahe? Iya batatu. Dupinze iki? Agakoni. Dupinze iki? Agakoni. Sawa. Nzaba mugaza. Sawa. Nzaba mugaza. Sawa sawa sawa. Nzaba mugaza. Nta kibazo, nta kibazo. Ntari bimwe. Kandi muraza kwica. Nta kibazo, we ntari. Simwe munyite. Nta kibazo. Simwe munyite. We ni twebwe. Sawa, mwe muraza kumbona. Ngo ni ndayifite, ngi ndayifite. Ngo ntabwo nuzafata, ngo nta nkoni uzafata, uzayifata se ko uzayifata? Mwese mani mureke banze babaze ikintu. Ndagitsindiye. Mureke banze babaze ikintu kimwe. Bite nose aka kanya dupinze mwese mukugira ibibazo? Twapinze sérieux, twapinze. Ni wowe ubibabariremo. Nawe urabibabariramo. Ako reka nkwereke. Reka nkwereke, ubundi akantu tujye umuntu ajya asanga afite inkoni, nusanga adafite inkoni umuntu akoresha urushyi. Site cyabishyizeho se. Buriya urushyi Oya, bagiye kumukubita urushyi uzajya urukoresha. Sawa sawa, nta kibazo. Simurebe ibintu mukoze. Simurebe ibintu mukoze. Dubai. Kandi karya, si urebe ibintu uri kunkora. Sawa sawa. Mwe turaza guhura. Ntari sawa sha. Sawa. Ako reka nkubwire, urabona ukuntu kiriya gihugu tukizita kuba iriya gahunda imeze nk'aho indi nk'ejo bundi. Genda kumanina. Gusa ukajya muri kuri kumva. Ese gute inkoni yari wari ufite, gute ufata ugata igikoresho wawe? Ukajya uzi ko nta bushuti bwamaze kukuba. Njye ndi inshuti nawe se ku mwanya uretse ejo bundi, none njye nzagukuramo n'ibyo. Nta kibazo. Sawa sawa, nutaha amanyobwa sinzakora. Nawe nunkuramo rimwe nzagukuramo atanu, nzabiyicira. Utwica se uri uwuhe, uretse ko turi wowe? Things say they why. You be mumu if you call that. This man. You be mumu if you call her that. Uretse ndagukurikira mpaka nanjye nkwishyura birakubita we kabuno kawe nicyo nzi cyo. Noneho nanjye noneho navuye kure, nirukanka imisozi ngo njye ahantu umuntu n'uyu n'umwe atambona. Noneho buretse mwereke ahantu hose nirukanse, ndabizi neza ko nabacitse. Ahangaha nta muntu n'uyu n'umwe wahansanga. Iyi nkoni rero, reka reka. Dubai. Genda kumanina. Inkoni iri wese, inkoni iri he? Wowe, inkoni iri he? Nta nkoni ufite wese, iri he?